Batamo inzoga imwe. Yego. Aza asubira aravuga ngo mbatayemo. Adutayemo. Bigume biri. Ni ukuri. Umva, shyiraho umuntu ukoresha televiziyo. Azagirana ubwanwa. Kamukoresha televiziyo. Yego. Cyangwa nk'icya Shyiraho. Nzajya nkareba nkibuke. Ubwo wagize Phone yawe, man. Nawe. Ngwino badufotorane. Tuzakomeza. Nanjye nsikane ndebe ko bisikanika. Nawe, man. Mufatanye akaboko Mufatanye kandi akaboko. ugiye kumumena. Ugiye kumubomora. Ugiye kumumena, man. Man, banza ubwire Nawe ufite ibyanwa nk'ibyo ngibyo. Nk'ibi ngibi. Ugiye kumuboma. Ugiye kumupomora, man. Man, bitekerezo uri kumubomora, tekereza uri kumusoma noneho ubwanwa ku bwanwa. Ugasoma mu bwanwa, ibyanwa bigahura. Bro, njye uzabona ukuntu nabibonye se. Njye sinkubeshye, man, copa urumva ukuntu nabibonye. Nabonye abalesbiennes n'abantu barikunda tu, kuko bashaka ibintu bafite. Ituma inkuru. Ni ukuvuga ngo Yego, umaze kutugurira. Maze kubagurira, maze kubatamo. Yego. Ku izina ry'Imana yatuguriye. Yego. N'abahamya Ariko barahari. aravuze ngo agiye kongera indi, ndabibonye. Imana izibyemeye. Agiye kongeramo indi round. We N'abahamya bano ni abahamya. Orunera, ngwino tubwire, nyaruka hano uzitubwire. Reka mukoreshe televiziyo. Yego. Zamubona avuga. Yego. Abaye abatamo inzoga imwe. Yego. Aza asubira aravuga ngo mbatayemo. Adutayemo. Bigume biri. Ni ukuri. Umva, shyiraho umuntu ukoresha televiziyo. Azagirana ubwanwa. Kamukoresha televiziyo. Yego. Cyangwa nk'icya Shyiraho. Umuntu w'umugabo azamubwirwa n'ubwanwa. Ubwo twageraga mu karere ka Karongi, hari umugabo witwa Joshua, umugabo w'ibigango bikomeye cyane. N'ubwanwa wagira ngo ni ubwa Kadafi. Yivuga ijambo rikomeye, yaguriye abagabo 27 basaga 3,700,000 n'imisago. Joshua challenge, yaduchallenginze koko. Yego. Ariko kasigaye ntako. Yego. Yahagije abantu 5000. Umugabo bita Joshua bavugaga, inzoga twavugiye ntiraza, ariko ubwo wakibaza ibintu turi buvuge usanze iyo nzoga ntayihari. Rero Patero Joshua, Patero Joshua yatambukaga namurebaga cyane nkumva birandenze. Patero Joshua se avuga ngo Dore Joshua nguyu. atayemeye inzoga ya kabiri imwinegure cyane. Aya, Abivuze niregura. Banza umubaze nimba yayiguze koko. Patero Joshua Dore yanyweye mu mano ya amafaranga ajya jipo. kubazanira indi nzoga ku muhanda ni hafi cyane, wikigora ndahari, ndi umukozi wanyu nciye bugufi, ndahari ndi patero. Impamvu avuga gutya, yanyweye yitwa umumanurajipo. Yego. Kumanura ipantaro. Sinzi impamvu nubona tumye Aza twita utuntu ngo kutugura ntacyo bitwaye, ariko ugasanga kutukura asabye inzoga zo kumusohora. Ese ko bamaze Inzoga twayitegereje ntiturayibona. Yego. Amasaha abaye 5. Yego, turi kuri set. Ese Joshua, waba waguze iyo nzoga koko? Iyo nzoga murayibara muyibonye. Turayibara tubibonye. Reka Hari tuyibare. umukobwa yari burongorwe ejo, twari turi ku muhuro turi gusunda. Baramurongoye cyane, bamurongoye. Baramubaza ati: "Ese muko ejo uzarongorwa koko?" Yego. Yahise abasubiza ati: Mana yanjye. "Ewa, ndabibara irimo hano." Urabibara irimo. Ngo rero namwe muyibare muyibonye. Ko bikomeye cyane ubwo ngubwo ninde? Wabaza. Nyungu yaratashye. Abasubiza. Isimba atashye arankaye, se kurakaye. Na telefone arayimennye. Ese kubera iki Natwe mwara twakibajije inzoga mukamera gutyo? icyo kibazo. Ikibazo utwo tuntu Joshua yavugaga. Semana, baramugana ifanta. Natekereje nakoze. Mumbarize ni Chris wabiguze. Simbi yarakaye, man. Wigirayo, ugirayo, man, wibangamire Isimbi, mureke. Nasi niyo ngombwa mutahorakaye. Noneho Polisi n'agafana uwanakasashana. Comeka iyo, wazicomeka iyo. Ese mutameze Joshua ntabwo yaguze? Njye nubwo njye ntabwo utamwanga ngo njye ndimo gusakuza. Joshua njyewe ntaketse ko yaguze, ariko Kubona yumviye ahantu hamwe. Ese man, ngwino tubwire. Yewe, mfite ahantu muhanda. Joshua Ubona wagira ngo uhamagara. Umvaga nkubaze. Nyine mba nkubaze man. Joshua yaguze cyangwa ntabwo yaguze? Twategereje turahema. None se urategereza iminota bisaba ingahe? Kanda buto biraje. Kuyo umugabo yavuze. Yego umugabo ntacyo ampaye. Yego umugabo ntacyo aguhaye. Yego. None se ujya wicaye muri bya Napoleo. Apo Napoleo none ndagase. Twajya none umva nagutaha. Byango biri gukunda. Oya jewe. Ye Joshua ari ku muhanda kibazo. Wa mu Joshua uzi uza. None ko yongeye umutwe wakize shu. Reba hano ubwire umutwe wakize. Ari Joshua. Nzajya nkareba nkibuka. Umutwe wakize phone yawe man. Nawe. Ngwino badufotorane. Tuzakunda. Nanjye nsikane ndebe ko bisikanika. Nawe man. Nawe. Umuntu wese ubu. Ntabwo ndi umugenge. Njye ndi umugenge. Njye ndi umugenge. Ariko nyimara kumenya ko mu baragenge ariho hasigaye amafaranga. Nemeye. Yaba bayibitseho. Ariko se buriya abarako bagira imipuri, abage bagira imipuri. Bagira imididi. Bagira icyo bita umubiri. Umva garafure. Nakoze ubushakashatsi mbona yuko inzoga ari murumuna wa kuri. Yego tubwire. Bagira umuferege. Bagira umuferege. Mu gihe abandi bafite imipuri, abandi bagira imiferege. Yego nuko. Ako reba iki kiniga cy'ibyanwa nk'ibi ngibi. Ugiye kukirya ni ukuri. Ugiye kugipora. Ugiye kugibomora. Mumbwire. Man, fata nk'umujingo uyu ngo sibyo. W'ibyanwa nk'ibi. Ufite ubwanwa nk'ubu ngubu. Muri kugenda mufatanya akaboko kandi ugiye kumumena. Ugiye kumubomora. Ugiye kumumena man. Man, banza ubwire nawe ufite ibyanwa nk'ibyo ngibi ngibi. Ugiye kumubomora. Ugiye kumubomora man. Tekereza uri kumusoma none. Ubwanwa ku bwanwa. Ugasoma mu bwanwa ibyanwa bigahura. Bro, njye uzabana ukuntu nabibonye. Njye sinkubeshye man, chopa. Urumva ukuntu nabibonye. Nabonye abarezi n'abantu barikunda tu. Kuko bashaka ibintu bafite. Urumva? Bashaka ibintu bafite nimba ari hari ibigembe mbona ari bibi. Bifite imirwi isataguye. Ukibaza aho wabihera ubisoma ukahabura. Bifite ibyanwa by'injwiri. Na nyashi bifite. Na nyashi. Ariko utugufa gusa. Bifite ibyanwa. Urumva? Uko ari umubwiye kubitana nawe bro. Agaruta umukobwa. Cyokose. Mbabona kuri TikTok gusa. Ngiye kutamubwira umuniga. Wansha nta muntu wandutira umukobwa bro. Nubwo yaba ari umukecuru wakutse amenyo. Bro. Twata tunashaka uwo muntu ari umuge. Umuge man. Umuge. Na umuge uko byaba bimeze kose. Nta bora afite, nta mupura afite. Umuntu udafite umupuri. Nta kintu twavugana. Chris reka nkubwire ikintu kimwe. Ujya muri club ukabyinisha umujama uzi ngo ni icyuki. Wakoraho ukumva uruntu rw'urukaroti. Banje kukwereka umuniga. Man uvuga ngo umuniga ni umukobwa. Izina ni umuhungu ahubwo. Bro, hari ikijama naye nabonye mbona gisa nk'ababebi man. Cya kibebi kiba kuri TikTok man. Kuri TikTok man. Yiganye na sister bro, Eldeka. Akunda kugira, akunda kugaragaza. Wanjye reka uko waba umeze kose upfa kuba ufite diki. Bamwita Tinka. Yego ndamuzi yego nyine. Si wese. Man, Tinka wa mujama abaruje isura ariko nta kindi kintu cyankurura kuri we. Hari ikindi kintu cyankurura kuri we se? Tuve muri ibyo ngibyo. Ako gasura utazi Tinka sibyo? Kuriya yigira. Rero ko mubeshye. Reka mbivugire hano. Reka mbivugire kuri kamera. Mujyanye mu rugo. Mwasanga nta mupura afite. Nahita nyikurura nkayicaho nkahita. Ntabwo uri kuri kamera zana. Uravuze ngo ubivugire kuri kamera. Ntabwo wari uri kuri kamera. Oya reka mbivugire inyuma ya kamera. Ukubitanye wamugira. Reka mvuge njyewe reka nyivuye na Irene abivugira inyuma yayo. Sinkubeshye. Njyewe umutinganyi nubwo yaba asa neza nubwo yaba agize ute tugahura tu urumva ikintu namuziza cya mbere kandi nitayeho icyo nshaka ni umupuri nimba nawubonye bro. Twanaserera umva Inyamirambo cyangwa Irusororo. Njyewe nigeze kujya kureba umujama. Nigeze kujya kureba umujama mu kubyuka mu gitondo. Nsanga umuntu yari yararanye ka gikotori. Uko yanyegeraga nigiraga hirya ntazi icyo agamije. Yaravuze ngo ikiniga cyanyimye. Cyose nsanga yararanye ka gikotori iruhande rwe. Oya abageye baragatsindwa, abarezibiyeni nta kintu kirimo, ni akazi kabo. Yaragiye kugwa. Ubwo ngubwo none bafite ukuntu afata umwana. Abajiba proud man abasensi ibyo nta man abagize umuniga ugira nuza confidence nk'iz'abageye. Bro uziko kwataka akagutereta akatakubwira ikintu agushakaho. Yego cyane. Nasa ari umuntu utarahura nawe. Nigeze gusohokera Great Hotel. Hanyuma mvuye mu mazi niyicarira ku ruhande. Hari icyuki nari nabonye mu mazi ariko kiri kumwe n'umuke. Nkicara ku ruhande icyuki kiba kiraje gikubita amabuno. Kinyicara iruhande. Yego. Gatwara nimero. Kumbe ni umuke wasimutumye. Yazimutumye ko naga rwuki rwapafatse. Yarayira. Nakuntu ntatanga nimero. Kuwanyandikiye si umukobwa. Kumbe gishaka kubamora. Ni umucama. Uwo muniga we yaraje arambwira ngo washuka dufotora ko mbona ufite phone nziza. Nanjye ntare ima nimero yawe uze kuza kutuma. Kumbe sa amafoto yashakaga nawe yarabitse iPhone ifotora neza. Ya. Broski reka umbwire. Mu buzima ntuzahure n'umutinganya agatsinda. Wira ngubwire bwana. Man batinza amasibyo. Ngiye nanakimenye nagikubita. Akubwiye ko ari kandi sibyo. Bigeze nko ku rugamba byari bimeze bite? Urumva uraryoshye. Abaki bitinganya isa. Nose kusaba ashaka kumurongora man. Direct. Wowe urakira. Bari abaginga man reka umbwire nina nakora filime z'abatinganyi sinkubeshye. Nzanshyiramo murasa. Nzakira nkora prime murasa. Nanjye umutinganyi yigeze kunyandikira ndangije arambwira ngo ibyo byanwa byawe ngo ndumva ashaka kubikoramo ariko nza kumubona ndangije ndamubwira ni ifoto yawe wambaye ubusa nemere ko ari wowe ahubwo ngenda guhamagara video call amamagara ashyize ku kanuza kiwe ku kanungu kiwe ndebye nsanga kaba karabaye mu mugozi kaba kararaye biba byaragenze gute ngo ibigoryi mwana byitera inshinge kikagwa kikamera nk'igipapuro gusa kikagwa neza icyo baba bashaka ni ziriya staff z'inyuma gusa inyuma gusa ndavuga se iyo ugiye kuri toilette bigenda gute ngo bana ngo ni bubatana ni bubata rigenda kwimanura ni ukurekura gusa ngo ikigo ry'intango kirakira aha man ibintu by'ibitinganya abatinganyi bari ubwoko bubiri umva man igihe nahise nyiboroka man abatinganyi bari ubwoko bubiri ubwoko bwa mbere hari uwo bita umutinganyi nyine wa nyawo urumva hari n'uwo bita igitingwa. Igitingwa ni cya kindi nyine bamena ibibuno nyine urumva cya kindi bamenagura ibibuno noneho umutinganyi ni wa wundi ujomba nyine umena ibyo bibuno nyine urumva bari ubwoko bubiri nyine tu ibyo bintu by'ibibuno ntabwo nshaka kubyumva tuvuga amannyo ariko man ariko waba umubwe n'ibi byana by'i Kigali yego nawe nibyo nibaza man wagira ngo bari abajama barabaruze man ukuntu bari ababebi badukunda bari ababebi ukuntu badukunda bahezwa rero twigira nabi ni ibiki man bose nawe ngwino hano ugira ikintu yego impaka zigiye impaka tuyijeho ese ubundi mwese mwakoze subscribe man ku makasi okay tugiye koroshya ibintu kanga kana k'umubyeyi ako nako turi kugenda tuganira oya umva nkubwire havuye ya mbere hava n'iya kabiri shani muzabeshye yego ni ukuri kw'Imana kandi byakunda kandi byakunda iri jambo tarikurikira twaryumvishe dore n'umuhungu w'inzobe rivuze ajya guhita abasebya yaguha ijambo umuhungu w'inzobe uvuze yego. Uw'igikaragu yabirangije. Ndabona indege. Neza. Oya muceceke baze nikora akantu. Ndabona indege. Muretse ngwito itonde. Uw'igikara hano yabirangije. Byarangiye ngiyi. Uw'inzobe nawe aravuze. Aha. Imyaka 25 irashize indi iratashye ikiremwa muntu cyavuze yuko umuhungu wirabura n'uw'inzobe mu by'ukuri wirabura abavugisha ukuri kuzuye ariko uw'inzobe naba mbabeshye pe. Ibi biriya witange wowe uturemangingo yego bino bintu rero nka Jenko rero njye guhita nkubaza ibi bintu by'abahungu b'inzobe n'abantu b'ibikara urabigenda gute? Rikeri wakibaza uti ijambo rikeri ryavuye he? Yego mu mamiliyaridi y'utunyangingo tuba mu muntu. Yego tuba dukeneye rikeri. Yego cyane cyane nimugoroba mu gihe mushoje shuti. Yego niba wumvishe rikeri wabyumvise neza. Yego ni rikeri navugaga. Yego hari umutipe hano. Yego abantu bitwa aba Joshua. Yego aba Joshua baba ari abantu b'ibikara bafite ubwanwa burebure bakunda kuvuga ijambo rimwe ati muzane rikeri njyewe ndishyura. Yego iyo yavuze aba yavuze. Ariyo mpamvu tujya kumutunga mikoro twumve iryo jambo natwe ku mwanya wacu ugezweho bari kuvuga mbahaye rikeri. Joshua ese rikeri watanze yari kuvuye ku mutima. Icyo nongeraho nuko nakambere mwabanza mukagashima. Yego mbabarira ugaye umuhungu w'inzobe twabonye kwishima. Mbabarira iryo jambo Joshua wavuze waryumvise nibyo wabyumvise neza. Bakivuga umuhungu w'inzobe iyo bavuze rikeri areba ku ruhande. Fanta orange nibyo Fanta orange. Niba wumvishe Fanta orange Chris yavuze wabyumvise neza. Niyo Fanta orange iburizwamo imbere ya rikeri Napoleon. Utubabarire uhite wigendera. Watonze ko nunze mvuga uwo mugabo we. Ubu se wagenda wowe utateze moto wowe urumva bishoboka. Yego uruzinduko rwa Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda mu Rwanda Prince Rikadeba aho yakora urugendo rwe mu karere ka Kirehe yakatangaje yuko ku bijyanye na Radiant rikeri Amstel bifite itandukaniro ritangaje. Ese we wakibaza impamvu umuntu ashobora kugura rikeri wajya kugura byeri bikanga? Yego harimo akabazo. Yego yego reka tuze tumugire inama. Yego yego niko kazungu kazungu aya kamera kazungu ukubese swata waswasi abandi bagabo bari kuvuga amagambo y'ububwa. Reka dutunge mikoro kuri Joshua najya agura inzoga imwe ni umugabo cyane yaguze iya mbere agura n'iya kabiri. Hari ku isaha y'i2:30 ubwo umugabo wari wambaye ishati y'umukara irimo ibitema by'umweru yari ari kuri stage yari ari kutica imiziki boringa cyane. Yego ariko aho twamunenge yavuze ko aza kugura Napoleon. Ubu none aha tugeze ku isaha y'i3:00 nibwo avanye ijambo mu kanwa kati babahe Napoleon. Aka kanya reka twumva bisubiramo ahita bitumatsiyeri. Yego yego abyivugire dore nguyu yadujaga imiziki yabugoswe ni mu mutunge mikoro. Bakimara kubivuga banayimaze. Nibyo koko nibyo koko abajura ba mbere batujya kwamagana wa mujura bakuru basigaye bavuga n'uyu nguyu n'ibirahuri birogeye.